Bitewe n'uburaya bwinshi bukataje muri iki gihugu cyacu, abakobwa bamwe na bamwe bagenda batoza abandi ingeso mbi, cyane cyane nka Jessica Isimbi. Abo bakobwa uko ari babiri bombi bongeye kwiyama abantu bitewe n'uko bagiye babavugaho byinshi cyane, ati: "Muri indaya, ni namwe mugenda mwanduza imico abana bacu bato," cyane cyane nk'urugero rw'imyaka 18, 17 kugera kuri 20. Nimwe mu batoza bitewe n'amagambo mabi muvuga, bitewe n'uburyo mwigaragaza, mwiyambika, ibibaturukamo mubigaragaza kuri social media, mukoresha ibinyamakuru byinshi cyane bitandukanye kugira ngo iyo mico yanyu muyanduze abana bacu, nabo bayifate babe nkamwe. Muri indaya. Aba bakobwa Isimbi na Jessica bakimara gutukwa, bongeye bajya ku rukuta, nabo baragenda barandika ati: "Turabiyamye, uburaya ni ubwacu, ibyo dukora ni ibyacu, ndetse ibyo dutanga ni ibyacu." Nabo bakaba bongeye kwibasira umuhungu witwa, guys, niba aribwo bwa murigeze kuri YouTube channel yanjye, making sure warakoze subscribe. Niba utarayikoze, uyikore. Inkuru nk'iyi ngiyi ikomeye cyane nta handi wayisanga usibye biri hanze kabiri. Guys, niba warakoze follow kuri TikTok yitwa Biri Hanze Kabiri, Imana ikumpera umugisha. Niba ukomeza kunkurikirana buri munsi, reka dukomeze. Iyi nkuru irakomeye cyane kuko irimo amagambo akomeye cyane yaje gukoreshwa na Jackie ndetse n'uwo bita Isimbi Jessica, bose bakaba bihurije hamwe ngo biyame aba bantu. Benshi mu bakobwa batandukanye bakunda gukoresha imibiri yabo bishimisha ku bagabo, ariko bakabyishyurirwa kubera ko nabo baba batanze ibyabo. Benshi mu bakobwa bagenda bagura imyenda ihenze kugira ngo nabo base neza, kugira nabo abagabo babarebe. Abakobwa batandukanye bagenda kwibagisha bimwe mu mibiri yabo kugira itere neza, kugira babakunde, babashime, ndetse batere neza, bakurure abagabo, kubera ko bazi ko abagabo nabo babakorera amafaranga menshi cyane. Nabo bakoresha iyo bwavaga bakikuraho ibibi byose biba bibasa nabo, ndetse kwibagisha uruhu, kwipanuza amabuno, kwipanuza amabere, bimwe mu bice bisa nk'aho binyunyutse bakabyongera, agatuza kanini, amaso, ingohi, ibyo byose barabibagisha kugira ngo barebe nka ba bahanzi bo hanze ba Shaddyboo cyangwa se ba Ciara. Uwo bita Ciara muramuzi, n'umukobwa bita Cardi B. Abo bose ni abantu bagiye bikoresha ma surgery ku mubiri wabo kugira batere neza. Beyonce n'abandi bose bagiye bakurura ingohi zabo, bakagira amaso manini, iminwa minini. Abakobwa bacu bano mu gihugu cy'u Rwanda nabo iyo ngeso bakaba barayadukiriye kubera ko bari bamaze kubona ko bamaze kuzima, nta muntu ukibiteza, ukibaha amafaranga, ngo biragoye ngo kubona umugabo yakugurira imodoka ariko ngo nawe mukaryamana. Ngo mu Rwanda nta mugabo wakwikura imodoka cyangwa ngo yikure amadolari nk'ibihumbi nka 200, wenda nka miliyoni nk'icumi ngo aziguhe cyangwa agakugurira inzu. Ngo abo bantu babigerageje ngo ni bake cyane. Abakobwa bahora bambuka mu bihugu bya Nigeria bajya gukorayo umwuga w'uburaya, cyane cyane kugira ngo babone amaramuko cyangwa amaronko. Yewe, abadiyasipora sinakubwira. Jackie, Jessica n'umukobwa bita Isimbi, aba bakobwa bombi uko mbavuze haruguru nibo ba mbere ku kintu kijyanye n'umwuga wo gucuruza umubiri, haba kuwukoraho, dore yuko Jackie we yivugiyeho kumukora ku bintu cyangwa se ku gitsina uhita wishyura amafaranga akabakaba 30,000 by'amanyarwanda, wamukora ku ibere naho ukishyura 50,000, kubera ko ngo impamvu ujya ukoze ku ibere rye ngo uba wangirije ubusugi bwe, niyo mpamvu yashyizeho amafaranga 50,000. Uyu mukobwa we ni Jessica, kubonana nawe mu buriri kumwishyura ijoro rimwe cyangwa ku isaha, reka tugerageze kuvuga isaha kuko niyo akenshi na kenshi abantu benshi bakunda gukenera. Uyu mukobwa Jessica hagati y'amafaranga 200,000 kuba mu isaha mwaba muri kumwe. ngo kuko ngo ibyo aba agiye kuguha ngo uba ubikeneye, ngo kandi nawe ngo biba biri bwakunyure. Gusa Jessica, kuba ngo mwabyarana umwana ho, ngo wamuha miliyoni ngo 3, ngo ubundi akakubyarira umwana, dore yuko ngo abyara abana beza cyane, bafite ishinya nk'iye, amaso meza nk'aye. Uyu mukobwa we azwiho kwitera make-up zihenze cyane z'amoko yose kugira ngo agaragare neza kuri kamera. Gusa nawe mu gucuruza umubiri we yagiye kure, bitewe n'uburyo abikoramo abifeelinga, bimwishyurira inzu, bituma umwana we yiga heza. Yewe ngo ise wabyara ise w'uriya mwana we wa Jessica, ngo ndetse ntabwo arya amenya ngo iyo biva n'iyo bigana, kubera ko Jessica yifitiye amafaranga ye akura mu bagabo, kubera ko aba yacuruje umubiri we mu buryo bw'ibanga. Burya tujya twita abantu ngo indaya, gusa indaya ziratandukanye. Hari indaya zicuruza zitega ku mihanda, Gashekero, Njamena, Murambi n'ahandi hose bita ngo Sodoma. Aho ni hano uzajya usanga abakobwa bateze ku muhanda abagabo. Aba bakobwa bo siko babikora, bo baragenda bagakoresha social media cyane, imibiri yabo bakayitaka, bakifotoza amafoto meza ahenze, bakigaragaza bimwe mu bice byabo by'imibiri, maze nawe wayireba ugahita uraruka, kubera ko hasi bahita bashyiraho na nomero, ukaba wamuhamagara mukavugana igiciro. Kumuhagurutsa mu rugo ngo umanze ukamwohereza itike ya 20 kugira ngo abone ko uri sérieux, atari bugere iwawe ngo umwambure. Akimara kubona iyi message y'amafaranga imugezeho, nawe ahita ahaguruka byihuse cyane, ubundi akaza ukamugura amayoga ahenze, amanyama ahenze, amakoko, inkwavu, kuko ngo abakobwa baba barya cyane. Bagiye bavuga ko bamwe mu bagabo baba barakoze imyitozo ngo ikomeye cyane, ngo usanga nabo bafite imwe mu mibiri yarakuze cyane, bimwe bita igitsina. Kandi ngo hari n'uko ngo ugera ku mugabo ugasanga yanyweye ikinini akakwahagiza. Abakobwa nabo bakora siporo zikomeye cyane kugira ngo imibiri yabo irambuke. Hamwe usanga bifotoza, bagaragaza bimwe mu mibiri yabo hasi nko ku gitsina, ugasanga kingana umusozi, kubera ko baba barakoze imyitozo, kubera ko bazaba bahura n'abagabo batandukanye, cyane cyane nk'aba bantu. Isimbi reka tumugarukeho cyane byihuse cyane, kubera ko ajya yambuka hanze akajya Nigeria, akajya gukinaho na wa muco mubi ngo ni porno. Isimbi we kugira ngo mubonane birakomeye cyane, kuko ngo amaze kubona n'abagabo hagati y'abagabo 150, kandi ngo ijoro rimwe ngo ashobora kuryamana n'abagabo batanu kandi ntibagire icyo bamutwara, kuko ngo aba yarakoze imyitozo ikomeye cyane, imiti anywa yo kugira ngo atananirwa, umubiri we warakwedutse ni nka parasitike. Yewe, dore yuko yivugira ko niyo mwaba muri abagabo babiri mwashiriramo rimwe. Ibi byo kangarukiraho, ntabwo nabikomeza. Isimbi yavuze amagambo akomeye cyane. Ibaza aho ngo abagabo babiri bombi bashobora kugira rimwe mu mubiri we, mu gitsina, babiri babiri. Abakobwa dufite ko mbona bitazoroha. Wowe wari uri kunyumva, umva nkubwira, ihangane pe. Iyi nkuru yo ntabwo nari bwayereke, kubera ko Isimbi ni mubi cyane. Jessica ntabwo arabigerageza, ariko Isimbi bavuga ngo ushobora kuba umwe ari hejuru undi ari hasi. Aya bye. Nongera gushimira wowe uri kumva biri hanze kabiri. Imana ikumere umugisha, wibuke gukora subscribe, share, comment, like. Ndabakunda, ciao.